Hello, nongeye kubasuhuza, nizere ko mumeze neza. So, tugiye gukosorana hamwe ikizamini cy'amategeko y'umuhanda cyakozwe tariki 16 z'ukwa cumi na rimwe, 2023 na gatatu. So, mbere na mbere kura subscribe hasi, ufate n'agapapuro ku ruhande kugira ngo ubone amanota uri buze kugira mu kizamini tugiye gukosoranira hamwe. So, natinze n'ikibazo cya mbere. Kiravuga kiti: usibye ibinyabiziga by'ingabo z'igihugu, ikinyabiziga kigendeshwa na moteri kiriho ibyuma ntamenwa cyangwa ikindi cyose gituma gikoreshwa mu gutera cyangwa kwitabara, ntigishobora kugenda mu nzira nyabagendwa kidafite uruhushya rwihariye. Urwo ruhushya rutangwa n'aba bakurikira: A. Polisi y'igihugu. B. Minisitiri ushinzwe gutwara abantu n'ibintu. C. Minisitiri w'Ingabo. D. Ikigo cy'Igihugu gishinzwe imisoro n'amahoro. Subiza uko ucyumva. So, nikomereje n'igisubizo. Igisubizo ni B. Ni Minisitiri ushinzwe gutwara abantu n'ibintu. Ikibazo cya kabiri: icyapa cyerekana ahantu amategeko y'umuhanda urombeje w'ibice byinshi atangiriye gukurikizwa, kirangwa n'ibirango cyangwa se ibimenyetso by'amabara akurikira. Subiremo: icyapa cyerekana ahantu amategeko y'umuhanda urombeje w'ibice byinshi atangiriye gukurikizwa, kirangwa n'ibirango cyangwa se ibimenyetso by'amabara akurikira: A. Umweru n'umukara. B. Umweru n'umutuku. C. Umweru n'umuhondo. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Bo, dukomeje n'igisubizo. Igisubizo ni D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Impamvu ni umweru ndetse n'ubururu. Ikibazo cya gatatu: inzira nyabagendwa ifite ibyerekezo bibiri, uruhande rw'ibumoso rudufasha iki? Tegereza iyi shusho, uruhande rw'ibumoso rudufasha iki? A. Kunyuranaho gusa ntugarukire iburyo bwawe. B. Kunyuranaho cyangwa ugakatira ibumoso. C. Hemerewe kugenda imodoka zihuta gusa. D. Gukatira iburyo gusa utanyuranyeho. Uhitamo usubize uko ubyumva. So, nkomeje n'igisubizo. Igisubizo ni B. Ni ukunyuranaho cyangwa ugakatira ibumoso. Ikibazo cya kane: iyo mu muhanda imirimo yihariye ubugari butuma abayobozi bagomba kuva mu mwanya wabo usanzwe kugira ngo bakomeze urugendo, ahategetswe kunyurwa hagaragazwa ikimenyetso gishyirwa aho imirimo irangirira mu ruhande rugendwamo. Iki kimenyetso kirangwa n'amabara akurikira: A. Ubuso bw'ubururu, ikirango cy'umweru. B. Umuzenguruko w'umutuku, ubuso umweru n'ikirango cy'umukara. C. Umuzenguruko w'umutuku, ubuso mu ibara ryera, ikirango mu ibara ry'umutuku ndetse n'umukara. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Bahitamo ukurikije uko ucyumva. So, nkomeje n'igisubizo. Igisubizo ni A. Ubuso bw'ubururu, ikirango cy'umweru. Ikibazo cya gatanu: ibyapa bitegeka bikozwe mu iyihe shusho? Tegereze amashusho ukarani. So, igisubizo ahangaha ni kuri C. Ikozwe mu ishusho y'uruziga. Icya gatandatu: mu mijyi no ku mihanda y'igihugu igenwa na minisitiri ushinzwe gutwara abantu n'ibintu, ubwikorezi ntarengwa ku ikamyo iyo ari yo yose ntibushobora kurenga ibipimo bikurikira: A. Toni 10. B. Toni 16. C. Toni 24. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Subiremo: mu mijyi no ku yindi mihanda igenwa na minisitiri ushinzwe gutwara abantu n'ibintu,
ubwikorere ntarengwa ku ikamyo iyo ari yo yose ntibushobora kurenga ibipimo bikurikira: A. toni 10, B. toni 16, C. toni 24, D. nta gisubizo cyo kuri kirimo. O. nkomeje n'igisubizo, nta gisubizo cyo kuri kirimo, impamvu ni toni byibura 56. Icyo cya karindwi, ibinyabiziga bihererekanyije mu butumwa ntibishobora gutonda uburebure burenga 500. Iyo bibaye bityo, ibinyabiziga bihererekanyije mu butumwa bishobora kuganywamo amatsinda atonze umurongo utarengeje ibipimo bikurikira: A. utarengeje 50, B. utarengeje 100, C. utarengeje 150, D. nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Subiza ukurikije uko ucyumva. Nkomeje n'igisubizo, igisubizo ni A. byibura umurongo utarengeje 50. Iki cyapa gisobanura iki? Iki ni ikibazo cya munani. Ni iki cyapa kiranga hasi? A. icyapa cya mpande eshatu, ubuso ni umweru, ikirango mu ibara ry'umukara. Iki cyapa kiranga A. umuhanda uzenguruka, B. igice cy'umuhanda uzenguruka, C. aho banyura bazengurutse, D. ibisubizo byose nibyo. Iki cyapa gisobanura iki? Hitamo. Mbona nikomereje n'igisubizo, igisubizo ni C. gisobanuye aho banyura bazengurutse. Ikibazo cya cyenda, iki cyapa gisobanura iki? Itegereze ishusho baguhaye ahangaha. Icyapa cya mpande enye, ubuso ni ubururu, ikirango mu ibara ry'umweru ndetse n'umutuku. Icyapa cyangaha: A. inzira idakomeza, B. isangano rifite ishusho ya T, C. aho baterefonera, D. nta gisubizo cy'ukuri. Boitamo. So, nkomeje n'igisubizo, igisubizo ni A. isobanuye inzira idakomeza. Ikibazo cya cumi, ijoro amatara yo kubisikana y'ibara ryera cyangwa y'umuhondo agomba igihe ijoro rikeye kumurika mu muhanda nibura mu ntera ikurikira. Subiremo. Ijoro, amatara yo kubisikana y'ibara ryera cyangwa y'umuhondo agomba igihe ijoro rikeye kumurika mu muhanda nibura mu ntera ikurikira: A. metero 100, B. metero 50, C. metero 40, D. nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Gusubiza uhitemo ukurikije uko ucyumva. Bo, nkomeje n'igisubizo, igisubizo ni C. byibura 40. Ikibazo cya 11, ikintu cyose cyatuma hahindurwa ibyanditse bireba nyir'ikarita cyangwa ibiranga ikinyabiziga kigomba kumenyeshwa ibiro by'umusoro, haba mu magambo cyangwa mu ibaruwa ishinganye. Ibyo bikorwa mu gihe kingana gute? Nsubiremo. Ikintu cyose cyatuma hahindurwa ibyanditse bireba nyir'ikarita cyangwa ibiranga ikinyabiziga kigomba kumenyeshwa ibiro by'umusoro, haba mu magambo cyangwa mu ibaruwa ishinganye. Ibyo bikorwa mu gihe kingana gute? A. mu mezi abiri, B. mu kwezi kumwe, C. mu minsi 15, D. nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hitamo ukurikije uko ucyumva. Songa meze isubizo ni D. nta gisubizo cy'ukuri kirimo, byibura biba bigomba kumenyeshwa mu minsi 8 gusa.
nk'ubu ugomba kwirinda rwose. Icyotsi cya 12, iminyururu n'ibindi byuma bifashisha bishobora kuvanwaho cyangwa binagana hatabariwe ibimenyetso byerekana ibyerekezo bigomba gutungurwa ku kinyabiziga ku buryo igihe byizunguza bitarenga impande zihera urumbarare rw'ikinyabiziga, kandi ibyo byuma bifashisha ntibigomba gukururuka ku butaka, ariko ibyo ntibibujijwe ku binyabiziga bikurikira. Subiremo, iminyururu n'ibindi byuma bifashisha bishobora kuvanwaho cyangwa binagana hatabariwemo ibimenyetso byerekana ibyerekezo bigomba gutungurwa ku kinyabiziga ku buryo igihe byizunguza bitarenga impande zihera uburumbarare bw'ikinyabiziga, kandi ibyo byuma bifashisha ntibigomba gukururuka ku butaka, ariko ibyo ntibibujijwe ku binyabiziga bikurikira. A. Imashini zihinga. B. Ibinyabiziga bitwaye ibintu bidashobora gufata inkongi. C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Wahitamo. So nkomeje n'igisubizo. Igisubizo ni A. Imashini zihinga. Icyatsi cya 13, iki cyapa gisobanura iki? Kuko ari icyapa cya mpande eshatu, umuzenguruko n'umutuku, ubuso n'umweru, ikirango mu ibara ry'umukara. A. Inzira y'abanyeshuri. B. Abanyamaguru ntibemerewe. C. Agace k'abanyamaguru nta kinyabiziga. D. Hegereye aho abanyamaguru bambukira. Bahitamo mu isubizo kuri bine. So dukomeje n'igisubizo. Igisubizo ni D. Hegereye aho abanyamaguru bambukira. Zebra crossing mu rurimi rw'Icyongereza. Icyatsi cya 14, ku binyabiziga cyangwa ibinyabiziga bikururana igice kirenga ku biziga ntibishobora kurenga ibipimo bikurikira. Subiremo, ku binyabiziga cyangwa ibinyabiziga bikururana igice kirenga ku biziga ntigishobora kurenga ibipimo bikurikira. A. Iby'inyuma metero eshatu. B. Iby'imbere metero ebyiri na santimetero 70. C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Bahitamo. So nikomereje n'igisubizo. Igisubizo ni B. Iby'imbere metero ebyiri na santimetero 70. Icyapa cya 15, icyapa cyerekana uburebure bw'igice cyatera ibyago cyangwa bw'ahantu amabwiriza y'icyo cyapa agomba gukurikizwa, kirangwa n'ubuso n'ibimenyetso bikurikira. A. Ubuso umweru, ikimenyetso ubururu. B. Ubuso ubururu, ikimenyetso umweru. C. Ubuso ubururu, ikimenyetso umweru n'umukara. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Subiza cyumve. Bamwemeje n'igisubizo. Igisubizo ni D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Impamvu ni ubuso bw'umweru n'ikimenyetso cy'umukara. Icyatsi cya 16, ku binyabiziga cyangwa ibinyabiziga bikururana igice kirenga ku biziga ntigishobora kurenga ibipimo bikurikira. Subiremo, ku binyabiziga cyangwa ibinyabiziga bikururana igice kirenga ku biziga ntigishobora kurenga ibipimo bikurikira. A. Iby'inyuma metero eshatu na santimetero 40. B. Iby'imbere ni metero ebyiri na santimetero 50. C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo.
Umwumvise n'igisubizo nta gisubizo cyo kuri kirimo. Impamvu nibura inyuma ni metero eshatu na santimetero mirongo itanu, imbere metero ebyiri na santimetero mirongo irindwi. Nizere ko wabonye itandukaniro riri hagati y'ikibazo n'icyo twanyuzeho kare. Nkomeje n'ikibazo cya cumi na karindwi. Umuyobozi usunika ipikipiki agomba gufatwa nka ishusho A. Umunyamaguru B. Umuyobozi w'ikinyabiziga C. Umugenzi D. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Bongameje n'igisubizo, igisubizo ni B. Agomba gufatwa nk'umuyobozi w'ikinyabiziga. Yasi ya cumi n'umunani. Ni ikihe cyapa muri ibi kinegeka gutanga inzira? Tegereze ibi byapa uko ari bitatu. A. Icyapa cya A cumi n'icyenda kigiye iki cya mpande eshatu. B. Icyapa cya B gatanu iki cy'uruziga. C. Icyapa cya B gatandatu iki cya mpande enye. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. So ni ikihe cyapa muri ibi kinegeka gutanga inzira? Bamwemeje n'igisubizo, igisubizo ni B. Ni B gatanu iki cyapa kimo hagati. Icyapa cya cumi n'icyenda. Iyo ubugari bw'inzira nyabagendwa igendwamo n'ibinyabiziga budahagije kugira ngo bibisikane nta nkomyi, abagenzi bategetswe tubiremo. Iyo ubugari bw'inzira nyabagendwa igendwamo n'ibinyabiziga budahagije kugira ngo bibisikane nta nkomyi, abagenzi bategetswe A. Kunyura mu nzira z'impande z'abanyamaguru. B. Guhagarara aho bageze. C. Koroherana. D. Gukuraho inkomyi. Usubiza ukurikije uko ucyumva. Nkomeje n'igisubizo, igisubizo ni C. Byibura ni ukoroherana. Icyatsi cya makumyabiri. Wari umuyobozi wa velomoteri uhuye n'umwe mu nshuti zawe agusaba ko wamutwara ukamusiga ku wundi muhanda. Ufite imyaka cumi n'umunani ariko nta ngofero yindi yabigenewe ufite, wamutwara? A. Yego. B. Yego usibye urugendo rurerure. C. Yego usibye urugendo rugufi. D. Oya. Usubiza ukurikije uko ucyumva. So nimba wasoje twakomeza n'igisubizo. C. D. Igisubizo ni D, ni oya. So ntibyemewe rwose. Ngo amahirwe masa kuri mwe mwese. Mukomeze kwitegura neza kandi Imana ikomeze kubana namwe naho ubutaha.